Mbanje kugusuhuza wowe ukurikira Imana Irakiza TV. Narababwiye ngo ngewe usibye njye njyenyine nta wundi muntu ujya mu misozi kureba abantu mwasabye ko twongera tukareba. Noneho rero ndimo ndagenda mu misozi ndeba wa muhungu witwa Felix, wa undi mwakunze cyane. Hanyuma rero andika Imana Irakiza TV kuri YouTube, kuri TikTok wandike Imana Irakiza igise eshatu. Hanyuma rero turacyarimo turagenda. Felix, dore wa mukobwa di singuriye wa mujyamo we. Felix, ndagushaka sha, bimeze bite? Yewana, nguwo muramubona, yewana aramanutse, muramubona kabisa, ni umusore ushima Imana. Bimeze bite bro? Biracamo se? Yewana, mba nkubona. Amakuru se? Amakuru ni meza. Hanyuma se nagushakashatse, yewana baba abakunzi bawe baravuze ati twebwe dukeneye umuntu witwa Felix. Nanjye nari narakubuze ahubwo. Wari warambuze? Nari nzi ko wimutse muri iyi karitsiye. Yamaye nka data, ndahari. Hanyuma se nshaka kukubaza ikibazo kimwe, sibyo? Urabona hano mu Rwanda harimo abantu babiri barimo barahatana, abahanzi babiri. N'abo bahanzi babiri harimo Bruce Melody, hakabamo na The Ben. Muri abo bahanzi ufana nde? Afana Bruce Melody. Bruce Melody 001? Cyane. Yewana, 001 mu biki? Uramwemera? Ndamwemera. Yewana, hari indirimbo se yaba yararirimbye waba uziho? Ndayizi. Vuga gake twumve. Cyane, nk'iyi cyane cyane n'iyi wenda example ya Munyakazi. Iyi nshyashya wenda ya afite nayo irarenze cyane. Indirimbo yitwa se Indorerwamo waba uyizi? Ndayumva ko ntabwo nyine nari nayimenya neza. Baravuga ngo fata indorerwamo maze wirebe, ye wirebe umenye impamvu nkukunda. Iyo ni iya Munyakazi nayo yatangiye zamani. Hanyuma se nshaka kukubaza ikibazo kimwe. Bari abantu bakumbaza ko ushobora gusanga impano yawe bagiye kuyizamura, urabyifatamo? Turategereza. Mwategereza nyine akamanza nakareba bazabyemera nakahura nabo. Yewana, ariko kabisa nishimiye kukubona bro. Cyane, nari mwishimiye. Wabonye ko ariko uyu munsi noneho naje nifunze. Eka yambaye wifunze cyane, ajya atari ubizi ko Njyewe rwose nkwifurije umwaka mushya muhire. Twese hamwe. Hanyuma rero abakunzi ba Imana Irakiza TV, mwabibonye, umusore wanyu namuzanye rwose. Yewana, wavuga ariko nimero ya telefone niba ari ugukeneye akaguhamagara? 0793909028. 28. Abantu mukina sinema nyarwanda, izi ni views zigendera gusa. Yewana, izi ni views zigendera. Kuri Kagara, mu mugabo witwa Kagara uramuzi? Kagarara? Kumva muzi. Kagara ni umugabo mureshya walayi, ni n'umuraperi. Ingozi. Yewana, ejo bundi yahuye n'icyamamare cyo muri Amerika. Nagiye ku mitimbe nahura nacyo.